mbasha wandangiye umukozi ko mfite ikirakare kirimo akantu n'ibihumbi 20 kandi abikoze neza namwongera n'icumi to sawa noneho urambwira akamvugana n'umuntu wa gato ndakumagarise bite byawe nyine patron mu buhoro mihangane ko hagarika nuko nari numvishe mushaka gutanga akazi kandi nange bakazi nagakora rwose pe nagakora neza je suis travo ya danje none se sha akazi mfite ara ko kunchukura mu batorete no kumena imyanda urabona wagashobora kandi mbono imari ingari ngasiti wo rwose pato kundeba gucyo sibye gucukura toilette ni moteri jewe ni miferege ndayicukura rwose byose genda bicukura toilette rwose gucukura neza urumva Shari kali kanga sio uchukuli vimoche na matoarete nziko kwa kutibuga shinda juu tanga hizi. Nini wewe mtipe nuko alamge ngumu shachi umono uchukura nini ngi vimoteiri? Sibio. Kutoka hidu hirumba na kwenye kusuzu guru mwanamu nafiti kina ufara liko ba na mugiye konje na anga visa. Ndiyo na hivi. Humbona na agu nuko na mungu subi ziko kujira neza ribisi. Mumije kunyigwa agashukura. Niko narumi ego muntu utanga visa we maringa ringa sitwe Evan Pato boss akazi none ndakemera dore nibikoresho ngi this na pens bituma akazi nage tindi byombe 20 ibyo nari nigeze wa gutanga visa na ICP vamo ngiye gucukura toilette n'ibimoteri akazi naraje kugatanga sha nawo nkarana abamaringa ringa ese ubundi pens na turonovisi nibyo byacukura imyo ini turonovisi ndayicukuza nyozi pens what we said the board you wish kale genda sha nawo nkarana abamaringa ringa se Hiya, meet me. Wajis, woman, if you are. Gender, sha. She's a good agenda. Ibyago nahuye nabyo nsanze konte yanjye bayifunze kwera amafaranga menshi ariho umuvunyi ngagiye kubanza nkurikirane ngo tsobanure neza amafaranga aho nayakuye niba nabonye mu buryo bwiza ushatse kuvuga ko bwishyu tebwe boneka kakanya se kabaye ya danje